reka no kuvuga igiti. Ndashaka kwitsa cyane ku ikipe ya APL Football Club. Ikipe ya APL Football Club, APL FC yarize yahisemo go switching a squad cyangwa se kubanzamo squad uko bari babipanze, hagomba kubanzamo uwitwa Pavel Nzira, akaba hagomba kubanzamo Niyumugabo Claude Nige na Clement ndetse na Shimirimana Yunusu, hanyuma nitwa Byiringiro Gilbert, akazamo Mugisha Gilbert, akazamo Tadeo Ruanga na Dauda Yusuf ndetse n'umusore bita Ruboneka Bosco, Ramin Ba ndetse n'umusore bita Victor Mbaoma Chukwuemeka. Mbere yuko umukino utangira, ngira ngo niyo kipe rwose byari biteganijwe ko iri buze kuza kubanza mu kibuga. Bitunguranye rero bari gusohoka muri vestiaire cyangwa umwanya muto kugira ngo match itangire, kubakurikiranye iyi match y'ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Simba byarangiye mu izamu, abanjemo Pavel Nzira, kuri kabiri abanzamo Byiringiro Gilbert, kuri gatatu abanzamo Niyumugabo Claude, kuri gatatu nka captain umutima wa defense y'ikipe ya APR yakoresheje Nshimiyimana Yunus ndetse n'uwitwa Nige na Clement, hanyuma birangira bafashe umwanzuro ko hagati uwitwa Dauda akina gatandatu, hanyuma Ruboneka Bosco ndetse na Nibizi Ramazani bagakina nka box to box cyangwa se bagakina imbere ye gato cyane, ndetse n'utwa Ramin Ba byasaga ko Ruboneka ari buze gukina nka far swinger cyangwa se n'utwa Ramazani umwe muri bo bakajya baritere na agahengama reka byite gutyo, hanyuma uwitwa Ramin Ba Victor Mbaoma Chukwuemeka n'utwa Mugisha Gilbert akaba ari bo byaje kurangira n'ubundi babanje mu kibuga. Ubwo ni rero na ikipe ya APR Football Club. So ikintu cya mbere cyari cyabanje kugarukaho cyane kuri iyi match ni ukubona ikipe ya APR Football Club mu isura nshya, ko byari byatangajwe la veille cyangwa se bucya umukino uri buze kuza kuba ko ikipe ya APR Football Club izakina na Visit Rwanda ku mwambaro, donc izakina ku mwambaro wayo handitseho Visit Rwanda. Nabonye kuri social media zigiye zitandukanye abakunzi b'ama ekipe agiye atandukanye, ariko by'umwihariko reka mbere ku bakunzi ikipe ya APR Football Club, bien sûr ni ikintu kiri positive kuri bo, ni ikintu cyiza kumva ko ikipe yabo ibaye club ya mbere yambaye Visit Rwanda mu mupira w'amaguru, nimba nibuka ndiza numva nta yindi yambaye Visit Rwanda. Sinzi wenda kuko uko bigaragara ubona ko ari nk'umuterankunga wasimbuye azamu, ntabwo nzi ngo wenda ni umuterankunga waje ku mwambaro wa APR yishyuye amafaranga ya n'aya n'aya cyangwa se ntayo yishyuye, ariko igihe aricyo nuko niyo club ya mbere mu mateka y'u Rwanda yambaye iyi Visit Rwanda. Ubundi dusanga tubona ikipe ya Arsenal yambara ku kaboko, ikipe ya Paris Saint-Germain yambara mu bitugu muri mu myambaro y'imyitozo ndetse niyo kwishyushya nya ishuma mbere ya match, ariko na stade nyirizina ikaba ibrandinga iyo Visit Rwanda ndetse na Allianz Arena. Ariko twajyaga tunebona mu ma club atandukanye ya basket no mu Rwanda mu mikino ya ball mikino mpuzamahanga amakipe akinaga yambaye Visit Rwanda, hano nabibonye ndumva ari muri Tour du Rwanda. Visit Rwanda ni umwe mu bafatanya ibikorwa bimena bari muri Tour du Rwanda, ariko umupira w'amaguru ndumva ikitwa Visit Rwanda cyangwa se iyi brand cyangwa se donc Visit Rwanda ha Visit Rwanda nubwo bwa mbere ije umupira w'amaguru muri club runaka. Ku bakunze ikipe ya APR Football Club baravuga ati nibyo nitwe Giant Club, umugani w'umuvugizi w'abafana uwo bita Frank Jangwan wahoze avuga ati rwose twebwe ni club giant, igihugu cyane ni club giant niko yahoze abivuga, ariko kandi koko ni ikipe y'ubukombe, ikipe ya APR Football Club niyo yari yambaye bwa mbere iyi Visit Rwanda. Ndabibona mu buryo bubiri, si bibi, ni byiza kuba yaza no mu mupira w'amaguru mu Rwanda iyi Visit Rwanda, nibyo donc bavuga ati kujya gutera uburezi reka ubundi barimo kujya gutera uburezi arabwibanza cyangwa se donc ijya kurishihira ku rugo, hari ukuntu ubona iyi Visit Rwanda ibi targetinga visibility nini cyane. Njye ntekereza ko wenda bishobora kuba biri mu nyito yo kuvuga ngo ni ikipe izahagararira u Rwanda, ni ikipe izakina imikino mpuzamahanga, uburyo bumwe wenda iyo visibility ikaba yagaragara, ariko ubwo ushobora kuba wakwibaza ngo kuki iyi sezo, kuki bihuriranye n'iyi sezo. Ikindi cya kabiri ndabihuza
na kimwe mu bintu wenda byaje bigarukwa yuko haba hagiye kuza ubushobozi cyangwa bagiye kuza amafaranga aza gusupportinga aya ma equipe ya maclub yacu tubona kugira ngo azamure standard cyangwa se azamure urwego rwayo kugira ngo abashe no kukompeta kuri niveau africain cyangwa se ku rwego nyafurika byibuze hano muri stade amahoro tujye duhona duhorana ambiance ya ma equipe akomeye tujye duhorana ibyo byishimo byo kwenda hari matches zikomeye ziribuze kuza kubera muri stade amahoro atari kuvuga ngo ni APR na Rayon Sports muri champion gusa atari kuvuga ngo n'andi ma equipe runaka aribuze kuza gukinira kuri iki kibuga ibyo byo ntago ari kubyagombye kuba bigenda so APR rero kwambara visit Rwanda kuri a kubafana APR Rwanda ndavuga muri anglais zombi kubafana ikipe ya APR ndetse n'ikipe nka APR ibyo it's great achievement ni achievement nziza ku ikipe ya APR rwose keep it up ubwo nizere ko tuzakomeza no kwibona ku myambaro ya APR mu buzima busanzwe haba muri championnat ndetse n'andi atandukanye hanyuma rero ku bakunzi b'andi ma equipe ukurikiye kuri social media ndetse nabo tuganira reka mvuge nk'abareyo benshi twagiye tuganira benshi twabonye kuri social media bo rwose nta kubica ku ruhande barakubwira bati ntabwo tuzi impamvu wenda bahisemo ikipe ya APR Football Club nubwo njyewe twaganaga benshi nabwo ni ikipe izasohoka barifuza iyo visibilite yo kujya hanze nka Visit Rwanda wenda ntimuze kubirebera in terms yo gufasha ikipe ya APR Football Club donc ngo ibone ubushobozi kuko ni ikipe isanganywe bije kurusha izindi kipe za hano mu Rwanda ahubwo mubibona nk'aho ari Visit Rwanda ubikeneye APR kugira ngo i-branding kuri nivo mpuzamahanga barakubwira ati rero eme ati mwana wa mama nshuti yanjye rwose ati hangana ibyo bintu byihorere kuko nuza kubyita ngo ni visibility bashaka ku ikipe ya APR Football Club bati ni bizakina na Azamu muri Tanzania kukirebana na visibility donc wende kireka iyo match niza kuba mediatize ikaza gutambuka ku nyamakuru bikomeye wenda ikaza kwerekana ariko kukirebana n'abafana muri Tanzania ho ntabwo ari benshi havuga ntaha kuko ni imikino ntuza ya Super League imikino ya Super League yaberaga muri Tanzania iyo Visit Rwanda bagiri branded ko Visit Rwanda no mufatanye ibikorwa wa African Football League iyi ngiyi yahoze ari yagombye ko yitwa Super League abantu bakavuga bati rero ati koko ati abareye cyane cyane aturabona ikipe ya APR Football Club ni ikipe ifite bije byibuze miliyari eshatu ni ikipe byibuze idafite ikibazo cy'ubushobozi ni ikipe donc yishoboye ni ikipe yihariye ati ngo hakagombye kuzamo n'akantu ko kuvuga ngo nimba ari ugufasha cyangwa se nimba no kugira ngo n'umupira ukomere hafashwe amakipe yose ibyo byo nanjye byo ndi d'accord nabyo ijana ku ijana kuba APR yabone iyo support nibyo mu rwego rwa marketing kuri bano bantu wenda baradibi nibo bashaka kwicara kare bantu ngo dukeneye kujya hanaha n'ahari uze kuza kutu branding ariko nujya kuri visibility yo kuvuga ngo wenda ku kibuga kora attendance n'ibindi bitandukanye cyane cyane wenda muri hano mu Rwanda ho rwo n'ubuca abana ikipe ya siporo irakugarantise yuko iraza kukubrandinga neza kurusha izindi umuntu aha uhita wibaza ngo nkanjye mbere mpita nibaza ngo uvuga nti nimba bakore payment yabaye ku ikipe ya APR Football Club kugira ngo yambare Visit Rwanda nibyo hari ukuntu bavuga ngo amafaranga ajya mu yandi donc hari ukuntu ibintu bijya mu bindi ariko mu buryo burambye muri understanding zanjye mu buryo burambye buriya nakora investment wenda nko muri champion donc ndi kubikora ndakuvuga nko mu rwego rwenda rw'igihugu wenda nk'igihugu kikabitekereza gutyo nakora investment nkavuga nti byibuze reka dukore investment nko muri champion zigiye gutangira ama equipe aba afite ubushobozi wenda aya ngasanzwe asohokera u Rwanda yaba Rayon yaba APR zino za Kigali za Kiyovu n'izindi zitandukanye wenda zigira ubushobozi zigira n'imbaraga hahandi champion ibara urutare wibaza ngo Kiyovu biragenda bite wibaza ngo APR na Rayon biragenda bite wibaza ngo Kiyovu na Rayon biragenda bite wibaza ngo ikipe ya Rayon wenda na Kigali donc tuzi ko dufite competition ariko yo ku rwego runini hari ukugira competition one ahantu hose wakina akazamo competition n'imidugudu iri gukina n'utugari turi gukina competition iraza ariko ikibazo ni nivo ya competition urwego rwa competition rurangana rute
icyo nicyo kintu gikomeye ibyo byo nange byo hari aho mbyemeranya n'abareyo donc nimba ari support atari kuvuga ngo turi kubona APR ariyo kipe yatubrandinga neza nk'ikipe izakina imikino mpuzamahanga wenda n'ikipe ya polisi ishobora kuziyongeraho tukaba twabibona ibyo byo wenda ndaza kuza kubyumva yuko donc ari uko abantu bakagombye kuba babitwara ariko niba no kuvuga ngo dushyire dukore na investment mu mupira w'amaguru mu Rwanda ugahera ku ikipe ya APR Football Club twe tuba mu mupira turabizi ko APR ifite ubushobozi turabizi ko Rayon Sports ari ikipe y'ibyikimara this time abantu bararara bashyushye umutwe bakora amaproje bashakisha amafaranga kugira ngo byibuze ikipe ibashe kugira stability this time bari busubize amaso inyuma barebe nibyo abantu baricara muri stade bakabona ikipe iri gukina na Azamu Azamu ni ikipe y'ikigo ni ikipe y'uruganda rwa Azamu iyo Azamu ikora ibintu byinshi ibyo kunywa ibiribwa ifite televiziyo donc it's a big company ifite donc ni company nini noneho kuba iyo company nini donc kugira investment biraza kuza koroha kuko ifite ahikura ikipe yariyo bagatera match ukabona ikipe yageze kwiyubaka igakora ibishoboka byose iyi ni ikipe iri buze kubaho ibeshejwe n'abafana bayo ndetse n'abafatanyabikorwa kwa ko nabona ruze kuza kuryama gashyika umutwe bakabwira score bakabwira early night bakabwira chop life donc iyo byibuze ibatangiye gukwereka rwa rugendo rw'uko bashaka kuba mu club rimwe rimwe abantu ntabwo bajya kunda kubyumva ariko ari kintu abantu bakwiye gusobanukirwa bakumva neza ikipe donc ni transition ariko akenshi bigomba kubigoye transition akenshi na kenshi biragorana kujyana na success abantu mu buzima bwacu bwa buri munsi tubamo biroroshye kumuntu kwita umuntu abyumva nuvuga ngo nimba ikipe iri kuva ku kintu cyo kuvuga ngo Aime Kyle wenda Sadat abantu nkangahe na abantu bafite ubushobozi buri buze kwicara bashakira ikipe wenda abakinnyi muri Monday y'icyo gihe ibyo bintu byarashobokaga kuko ikipe ntago zari zenze nk'ubu ujwanga amafaranga kira gihe mwaba gafite agaciro pa raporo y'ubu ngubu ntabyemera ariko ubu ngubu ikipe na sport iri kujya muri payroll ya miliyoni 50 ku kwezi miliyoni 50 ku kwezi iyo bahembye amezi abiri miliyoni 100 iyo ugasanga ni nka bije y'ikipe ya karere bivuze ngo kandi ibyo bintu ugasanga biri kuba ubu ngubu nibwo twaza tuvuga tuti nibwo ikipe iri kugera ku kikarikirita nk'umukinnyi miliyoni 30 ari umukinnyi umwe icyo gihe Rayon Sports mu myaka yatambutse miliyoni 30 zabaga ari abakinnyi 6 aba bamangwe ndibogeraga amasezerano kuri miliyoni 3 n'ibihumbi 100 ngahe ugasanga abandi bashyize basinye amasezerano kuri miliyoni 6 donc ugasanga miliyoni 7 n'umukinnyi w'igitangaza wundi udasanzwe uri buze kuza mu ikipe Rayon Sports icyo gihe byarashoboka ko abantu biyegeranya bakishakamo miliyoni 30 ibintu bikaba byakunda bakaba bakubaka ekipe bigashoboka this time abantu bakwiye kumva iki kintu ikipe zarahenze kandi zino ekipe z'abafana ziba ziri kuzamurirwa standard n'ikipe zifite aho zikura ikipe ya APR ni ikipe ifite iyo donc aho hanibuze kuza kuvana amafaranga kuko tuba turava kuri transition yo kugura umukinnyi miliyoni 50 tujye kuba miliyoni 200 biroroshye ko bafite aho bakura ikipe ya sport donc kugira ngo ubashe guhangana APR ni ngumu defense y'ibihumbi 130 urava ngo nanjye mu bushobozi bwanjye rifo yuko nibuze kuza ku casting umuntu muzima ukahita umugura miliyoni 23 z'amafaranga y'urwanda nawe ukamugura imyaka 2 akaza gakina ariko tekereza ikintu noneho umukunzi w'ikipe Rayon Sports niba mvumbwira ngo ibintu bya club iri fiyo ko abantu bicara bakaviza ibintu birambye abantu bagatekereza apana kuvuga ngo tugiye gukora ikintu kiraza kuba gishingiye ku muntu ku giti cye Rayon Sports nimba ifashe miliyoni 25 kugura yo mudefenseri Omar Nyinge ukongera amasezerano Aimable ukagura umukinnyi nk'umwe Rekeve ukagura umukinnyi nka Fitino Mbolenga ukagura umukinnyi nka ndi kuri yo patient ukagura umukinnyi nka Rishan ukagura umukinnyi nka Rukundo Abdulrahman Pape donc ni ikipe imaze ku investinga près de 150 millions hejuru ya miliyoni 150 yiyubaka I doubt yuko hari umuntu umwe ushobora ngo ngiye gukora umufuka gutya nzari zo miliyoni 150 ntari kano ku meza biragoye ibyo bintu birasaba yuko ikipe igomba gutekereza strategy yo kuvuga ngo ndakora na gute n'abafatanya bikorwa banje ndakora na gute n'abafana banje ndakora na gute a b c d n'abantu batandukanye kugira ngo dukore ibintu bibyara umusaruro kuko niko club ubundi ikwiye kuba ibaho ibintu byo kuvuga ngo tu ngo bana gutyo gutyo
ibyo ubikora nka kwa kundi vanga wenda afite nk'umukinnyi umwe ndashaka ko abakinnyi bagira uruhare mu guparticipa mu kubona amafaranga yo kugura umukinnyi ku giti cyabo. Ibyo ni ibintu bisanzwe ushobora kuba wabikora mu ekipe amwe n'amajyaga bikora ntacyo bitwaye. Ariko kuvuga ngo ubuzima bwa buri munsi uribuze kuvuga ngo donc umushoye ndatubwe amaze kuba nk'ijana 50. Nibaza wenda kongeraho undi mukinnyi umwe biraza kuhita biba nka miliyoni wenda tubwe 200 bitewe n'uwo mukinnyi wenda standard. Miliyoni 200 zare kiritomo nta kibazo abantu 20 cyangwa abantu 10 baricaye baratanze badategereje ko azagaruka. Epwe ukwezi kwa mbere miliyoni 50 donc mukimara gutanga amafaranga ukundi kwezi kwa kabiri miliyoni 50 ukundi kwezi kwa gatatu gushyirwa ntabwo ari ku ikipe yagombye kugira stabilite bishingiye kuri icyo ahubwo chaka ikintu kibuze kugeneratinga ya miliyari. Nk'umuntu wose mvuga nti ni stade amahoro iraza gutanga opportunity ikomeye ku maikipe yacu cyane cyane mu gihe abantu bari gutekereza kubibyaza umusaruro. Tekereza nk'ubu nk'ira stade y'amahoro ni stade ushobora kubagira gutyo kuba ati ngiye wenda nka tiki yasigaye hose ndabizi ko bizaba izageraho 5,000 kandi ibe sold out cyangwa se nyine amatiki bayagurisha shire nushaka kuba rero ku 40,000 gusa 45 wenda utashyizemo ngo VIP na VIP n'ibiki byose bitandukanye ubari 45,000 urumva ni hafi byonyine miliyoni ubwo ni miliyoni 200,000 yes miliyoni 225 nimba mbaze neza ntaza kubeshya ariko ndumva byakabaye hafi aho ngaho reka nze nkore imibare ntaza kuza kubeshya kugira ngo wumve ko donc ugize amahirwe ukakira match nk'ebyiri nk'izo ngizo muri sezoni miliyoni 500 2045 2045 gukuba 5,000 nibyo nibyo rwose nibyo ni miliyoni 225 ndumva mutwanje gikora neza rwose nibyo nimba arayo mafaranga ikipe iribuze kuza kubona kuri match imwe ni urugero ntanze ubwo sinshyizemo VIP sinshyizemo VVIP donc byose bibare ku 5,000 icyo gikorwa remezo kiragufasha yuko donc nufata nka matching ka full house niba mubwira nka bafana bajye banabyumva nkubwo wenda nka kuno Rayon Sports zakira APR Rayon Sports nkira match kita ivuga ngo kwinjira ni amafaranga 5,000 asigaye hose bitewe nuko ikipe zakoze investment Rayon Sports irakomeye ikipe ya APR irakomeye abafana baza kuza kuri stade Rayon Sports kabona wenda nk'izo miliyoni 300 wenda cyase ndizi shaka zibe 200 wenda ziri buze kuza gusiga icyo gihe baraza kuba bagaruye ya mafaranga ikipe ya sport investinze muri rekrutema bivuze ngo kugira ngo wumve kuko ubuzima bw'ikipe muri iminsi bunagoye izo miliyoni 200 ziraza kuvamo imishahara ine gusa y'ukwezi ikipe iribuze kuza guhemba donc nihemba meza ne iraza kubisunitsa ubuzima bize gufasha kuza gusedera ya mafaranga score itanga bize kuza gusedera ibyo byose n'ibiko mu byo kuvuga ngo izi kipe zacu ziramutse zibonye ubushobozi byakomera nk'Rayon Sports ramutse ivuga ngo igiye gutangira sezo wenda yizeye mu bafatanya ibikorwa miliyari bakaza bati turanapanga na match n'eshatu wenda arimo izo nyafurika Rayon Sports deni n'ibindi byose muri stade amahoro izindi match nk'eshatu cyangwa enye zigomba kwita zigeneratinga indi miliyari zibaye miliyari ebyiri noneho atarimo akanyenyeri k'abafana atarimo zindi matches zitandukanye donc reka tubare nka Rayon Sports ikabizi ko izaba ifite bije miliyari ebyiri n'igice APR ifite bije n'urugero ya miliyari 5 Kiyovu Sports ifite bije ya miliyari wenda tuvuge nk'imwe n'ishi cyangwa miliyari ebyiri hanyuma ikipe ya Kigali CM Kings ahangaha i Nyarugenge umupira wategwa byaba ari mu bitabo byaba ari ibindi niyo mpamvu bano bantu kuko nimba batangiye kuza mu mupira nibyo kwambarwa n'ikipe ya APR harimo ibintu bibiri harimo visibility international ndetse hakabamo n'ikipe nyine n'ikipe nini kuba yakwambara visiti rwabyo n'ibisanzwe gusa nka entity ya leta cyangwa se nka ntuzi ya leta hari ukuntu bitahite bisoundinga neza mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports nka mukeba direct rwandiyo abandi sindi buze kuza kubagaruka no gwenda nabo bafite uko babibona donc hari ukuntu bita byumvikana ngo kuki bibaye ikipe ya APR kuki bibaye ikipe APR rimwe na rimwe ariko hari ikintu mba nibaza umunsi umwe yonyine stade amahoro irabura kubera impamvu zumvikana z'uko umukuru w'igihugu agomba kurahirira kuri stade amahoro bigomba kwitegurwa mbere y'igihe ibyo bikaba ikibazo abantu bagashaka kubibuza n'ikipe ya APR Football Club no kumva ngo entity runaka cyose
ikigo runaka cya leta gishuye amafaranga mu ikipe ya APR Football Club, kandi bazi ko n'ubusanzwe MINADEF igira bije nini cyane generating mu ikipe ya APR. Ariko n'abafana bahita bavuga bati ikipe yacu urabona ntago bayikunda, urabona ibi n'ibi n'ibindi. Oriye siko bimeze, wenda hakagombye kuba ari impamvu yumvikana. Niyo mpamvu rwose nibiba ngombwa ko hajya gufashwa ama ekipe amwe n'amwe, bari bafata ama ekipe yose kimwe, cyane cyane bavuge bati n'izi ngizi byagenda gutya, n'izi byagenda gutya, bidakuyeho impamvu ivisite rwanda ishobora kujya mu kipe ya APR Football Club karagaciyemo. So APR rero, ikintu cya mbere ngiye nase nibaza nkibona umutoza Derikonovic abanje mu kibuga iriziste, naricaye rwose ntekereza nk'iminota nk'icumi ndavuga nti ese APR Football Club nuko iri gukina muri Tanzania, hari abantu badashaka ko bagaragara ngo azamita babona? Kuko aka kanya turetse kubeshanya, umufana wese w'ikipe runaka iyo abonye ikipe ikoze recruitment, ikintu cya mbere aba ashaka kureba, ikintu cya mbere aba ashaka kumenya ni ukumenya ngo abakinnyi banjye intwaro hatari naguze zirahari, intwaro zanjye hatari naguze zabanje mu kibuga, zirakina zite, bimeze bite? Nk'ubu umufana w'APR akubwira ati ngewe witwa ntabwo numva mbona uwitwa Ramta z'umupira, ariko nibaza impamvu batamubanza mu kibuga, turaza kubigeraho. Nk'ubu twaguze umudefenseri w'umusenegare bita Aliou Souané, ariko uwitwa uyu mwana bita Nshimiyimana Yunus ndetse na Niyigena Clement ari muzima. Donc abo ngabo ni abasitata, uwitwa Aliou Souané bikarangira abaye umusimbura. Ese niyo mpamvu? Donc impamvu tutari kubona abakinnyi bano APR yaguze amafaranga menshi, n'umufana wa APR yabyibaza. Attention statistique z'umutoza kipe ya APR yitwa Derikonovic, amaze gukina imikino itandatu, yatsinzemo ibiri atsindwa mu itatu, hanyuma anganya umukino umwe. No, yatsinzemo ibiri ni itatu, yatsinzemo imikino muri sekefone baratsinzemo imikino ibiri, ahubwo anganyamo imikino itatu atsindwa mu umwe, kuko finali ya ntuzo ya Sekafa yarayinganyije. Bon, reka tubyite gutsinda kuri no kuyinganya, twajya muri penalty hanyuma. Donc ndumva statistique ziri hafi aho ngaho, kuko numva ariko afite intsinzi zigera kuri ebyiri, hanyuma akanganya inshuro zigera kuri eshatu, agatsindwa mu match imwe ngiyi bareba batsinzwe nimugoroba. Benshi bari kwibaza bati performance y'umutoza murebona gute? Ngiye ikintu cya mbere nibaze ni iki ngiki, naganiriye n'umuntu ubishyorongi ukurikirana imyitozo ya APR Football Club, kwanza uwo muri APR arambwira ati kwinjye mbibona hari abakinnyi ikipe ya APR Football Club yaguze ariko bashobora kutazahita babona umwanya wo kubanza mu kibuga. Ndavuga ntikagire inkuru, abo ni bande? Yamara urugero arambwira ati ubwana bita Nshimirimana Yunus, mushobora kubona Yunus ari gukina ukibaza ngo ese Yunus nuko Aliou Souané ari umuswa? Arambwira ati ibyo byose sibyo, Souané ngo ni umukinnyi mwiza, even unakina n'izi foroma akina neza neza nkwitwa Niyigena Clement, formatism style playing style ngo nizimwe rwose, ngo ni umusore utiyangaje aho nubwo Clement amangaje mu agere kuko bakina ibintu bimwe, ngo yagombye kuba akina muri position ya Clement. Ngo hanyuma Nshimirimana Yunus ngo we si umukinnyi, ngo ni umukinnyi w'improvinze cyane kurusha abandi. Ofete ngo Yunus abantu bazi yazamuye urwego bidasanzwe, ngo bituma uwo ari wese bihita bimworera kubona ko ngo arusha uwitwa Aliou Souané. So nkahita nibaza ngo iyo investment yakoze kuri Aliou Souané, umudefenseri ugurwa hafi miliyoni ijana na mirongo itatu ari buze kuza kwicara, nyine hari ukuntu bidasoundinga neza. Ofete ikibazo abantu bazi kucyumva neza n'abantu basobanukiwe iby'umupira babyumve, ikibazo gihari si uko APR yagura umukinnyi, yagura abakinnyi runaka bakaze ntibasezeraza ngo ntibasezeze n'ikipe twa piramide, icyo si cyo kibazo ko proje igenda gake gake. Ikibazo gikomeye ahubwo ni ukuvuga ngo ni gute ikipe ikora big investment for two seasons, reka tubivuge, reka tunaduce tunabarese zimwe, ariko izo big investment zikaba zitari muri position, no zikaba zitajya mu kibuga ngo zikine. Ese ni uko abantu batazi umupira abagura nibo mvuga? Ese ni uko umutoza aza akahita abona ko abantu bibeshye ku byo donc hari elema zigurwa ariko atari zo APR ikeneye? Ibyo ni ibintu ushobora kuba wakwibaza mu buzima bwa buri munsi, ni naho bibera bibi. Nk'ubu ngubu bakunze ikipe ya APR kuri Simba,
ba postinga gutwe cidiebere bavuga bati tugodwe nagomba kwica umuntu bakubwira bati twe turashaka muri amputi kuko niyo bapanze 11 abanyarwanda rirangira babo buri mwanya baravuga tumande umwe witwa cidiebere kugira tugodwe mbwira tuto vita mama cyo meka cyangwa se umwana bita mamadusa bakubwira ati agati sinzi uko bizagenda ni ikibazo kirakomeye atufite utwara mini bar ufite umusore bita ramuti ukagira umusore bita dauda donc defense ufite ramini bar na crema ugasanga ukuntu uri gupanga ikipe igomba kubanza mu kibuga donc ari kugendera kuri bya bizina byamanutse bihanyaswa hatari aba bantu n'abakinnyi bakomeye ariko kuki badakina kudakina abantu bakwiye kubyumva nk'ikibazo kuko ni abakinnyi baguze kugira ngo baze gutanga ramfor ushobora gutanga ramfor yindi ivuga ngo iyo ramfor ndibuze kuza gutanga mu ikipe ya APR cyangwa se n'indi ikipe runaka nkinira ni ukuza ngo reka mbyitanga gute se gutuma abakinnyi bahari bazamura urwego ibi byinshi simbyemerana na gato simbikozwa n'amasegonda nimba uguze intwaro nka Kylian Mbappe rote muri Real Madrid Mbappe ntabwo aje gutuma donc icyambere suko aje gutuma ngo Endrike ngo abe umukinnyi wa hatari ngo ajye mu kibuga kine oya arakina Endrike mwigireho bakubita ni muri tizo donc iyo twe tutabibonye dutyo tutabanje kubona umukinnyi wenda tuvuge witwa Ariusuane ari umudefenseri Yunusuane yigiyeho bikaza kurangira mwicaje this time nuko umukinnyi ari ku rwego rusanzwe nicyo bivuze it's simple ni ibintu biba byumvikana cyane so ku ikipe rero ya Lyon Sport amahirwe menshi amini ku ikipe ya APR Football Club amahirwe menshi nuko sinzi ari ukuntu ubona dressing irimo ishobora kuzahura n'ikibazo gikomeye nibiramuka bikomeje kugenda bityo kuko ikipe sinzi impamvu nimba ari kesi y'ubushobozi sindabibonera sinabaje ntarababona cyangwa se ari kesi yindi ariko harimo impamvu uyu mutoza